Ndi Papa Sava. Ariko reka nkubaze, Marigari, ubugira ubwenge, ubugira ubwenge koko? Ntabwo ndimba, ahubwo wowe ugira ubwenge. Ariko uri umusazi. Ubu urareba ugasanga ndinjiji. Rero urabona ndinjiji, mbega urareba ugasanga ndinjiji. Nta nubwo ndi kukubona ahubwo. Ntabwo Ndi uri kubona kumbona. umusazi. Uri Wasaze kubona nde? se? Wasaze, ndimba? Mbega ubu uri kubona ukareba nasaze? Ntabwo ndi kukubona Ubu neza. umusazi asa nanjye se? Udafite ubwenge asa nanjye? Ariko none reka se, ndimba, ufashwe ute? Ariko reka nkubaze, Marigari, nkubaze ikintu kimwe. Turebe ibi bishyimbo urimo gushingirira ubu bifite agaciro kangana iki? Kugira ngo bigende bite? Barumbwire, bifite agaciro kangana iki? Banza usubize. Urumva uri muzima mu mutwe? Ibyo bikoresho urabijyana he? Urimutse, ugiye gucuruza, bigenze bite? Teremusi, ipasi, Ariko ye televiziyo. Ariko Ndimba, ye. habaye iki mu rugo? Cyakora cyo ni uko nkubwira ntiwumve. Ubundi uzamenya ubwenge utinze, uzamenya ubwenge utinze, Marigari. Ubwo ni wowe ubuzi. Njyewe? Ushaka kukubaza, ufite ikihe kibazo gituma ukura ibikoresho byose mu rugo, Ubu si ukaba uri intego yanjye kugendana mu urayizi? Intego yanjye urayizi? murima? Intego yawe se ubwo namenya niba Ndashaka usibye gusa? kukubaza, ibikoresho birimo angahe? Ibyo Kugira bishyimbo ngo birimo angahe? Ariko reka tubanze tunabare kwanza, reka two guterana amagambo. Ibi bishyimbo ubu bisaruye kuva aha kugera hariya hirya ku muringoti uriya hariya hirya, Marigari, wavanamo angahe? Wavanamo ibiro bingahe? Jya unsubiza. Ibyo navanamo byose se Oya. birakureba? Mbwira, turimo turaganira, dore ko amahane yawe ari umunsi turimo turaganira. Ase ndimba, iryo barura urimo ni Nyine irigamije reka iki? tubarure, Rituma ntacyo. uterura ibikoresho byo mu rugo ukaza kubarura Reka ibishyimbo. tubarure nyine, nta kibazo, kandi byigutwara umwanya rwose, byigutera. Ndi muzima, ibyo nakoze nabitekereje kandi hari impamvu. Icyo nzi cyo, niyo narumbya uyu murima wanjye, ntabwo uzaburamo umufuka wa kiro 100 w'ibishyimbo kugera kuri uriya Kiro mufuka 100? wa kiro Kiro y'ibishyimbo. 100, kiro 100, kiro 100. Reka ne, ariko se kiro 100 twazivanyemo kangahe? Uribuka igihe duherukira ku kweza kiro 100 mo hano? Ngaho tuvuga ko ari 80 ra. 80 nabyo ni byinshi. Ubwo Urabizi se waretse hano kunca intege? Noneho oya, singuciye intege. Ntacyo, reka 80 nyikwemerera. 80, ubwo reka dukube ikiro ku mwero, tubibarire magana, tubibarira angahe? 500 ikiro. Yego. Ubwo Si biri 400,000. Ibiri 100 ni Ibihumbi ibiri 100 ni 50,000. Ibiro 80 ku mafaranga 500 ni 400,000. 400? Nyine. Ibiro 80 ku mafaranga 500? Nyine. Ubwo ibiro 10 nangahe? Ibiro 10 ni 5000. Ibi none se urumva atari Hanyuma ibiro 100, hawuzi ko imibare Ibiro 100 ni yakwinjiye ibihumbi koko. 500. Hari igicucu. None se nangahe? Uzi kurinjiji mu mutwe. Tubare, ikiro kimwe nangahe? Ikiro ni 500. 500. Nzezamo ibiro 80 n'indumbya. Ubwo ikiro kimwe ni 500. Yego. Ibiro 10 nangahe? Ni 5000. Ibiro 10? Ni 5000. Ibiro 100? Ni 550. Kare kose nakubwira ko utize ni 50. Si tubaze ibiro 100 ko ari 50? Noneho ntitwabaze ibiro 10 ko ari angahe? Si 5000? Ndimba, ukomeze Noneho kumbwiriza kuko ibiro buretse nkukorera imibare noneho. Ibiro 100 ni 500,000. Ni 50,000, wari ubivuze wanjijiwe. Ni 50,000. Noneho vanaho ibiro 20, kubera ko tuvuze ko ari 80. Ibiro 20 ubwo ni 10,000, kuko twasanze ibiro 10 ari 5000, n'ibindi 10 ni 5000. Kuri bya 50,000 vanayo. 10,000, harasigara angahe? Reba, mbwira ibyo mbwira, Ntihasigara njye 40? Ntihasigara 40? Kumbuza kwikorera, ntunaza ngo Ntihasigara 40? Ntacyo. Umwaka wose. 40. Noneho ibitoki, reka tubare n'ibitoki. Ibitoki, Papa Sava, iyo ari urwagwa, urabizi urwagwa. Ariko ubu sindibaza ahantu iyo mibare iri bugane n'ibyo bikoresho. Buretse ariko nkubarire, buretse nkubarire urebe ukuntu wasigaye uri injiji irenze izihagarariye n'izindi, ikaza inyuma yazo, ikajya imbere yazo, igasigara ari yonyine. Injiji ni wowe utaza ngo ukore, ukaba uri kubungana ibikoresho byo mu rugo, Buretse wagira wumve. ngo urimutse. Buretse wumve, buretse wumve. Mbo ibitoki n'urwagwa, ibitoki, igitoki, Papa Sava ntajya turengereza icyatanu. Icyatanu tusarura, nibura dushobora kubona ibitoki 10, 15,000. Washyira kuri 40 bikaba 55. Ugafata urwagwa wenda dushobora kwenga rukavamo 20,000, 20 bikaba bibaye 75,000. Ubwo hari icyo nsigaje ra? Iriya papayi, ipapayi tuvuge ko havaho zaranabuze, 2000. 2000 bibaye 77,000. Noneho Marigari, kuvuga ngo ndi ikigoryi, reka nkubaze: televiziyo igura angahe? Kugira ngo si ugiye kugurisha se? Wasingurisha, ni imibare 77 mu buhinzi bwawe wiriwemo urimo, sibyo? Warangiza ukanyita injiji. Iyi televiziyo ntabwo twayiguze 320,000? Fagitire sinayikweretse? Narayibonye. Hanyuma teremusi? 10,000. Si 10,000? Bibaye 300 ingahe? 330. Na 30. Ipasi? 7,000. 7. 330 na bingahe? Na 7. Akaradiyo kanjye original? Kuko sinibuka ayo wakaguze, icyo nzi cyo uko nabonye ukazana. Aka karadiyo ni umuntu wakamvaniye hanze, yansabye n'amafaranga mu madolari ndayabura, urumva apfa kwemera amanyarwanda. Namuhaye 64,000 ngo nibyo bivunje amafaranga y'amadolari yari yakaguze, urumva? Ubwo 64 kongera kuri 377? 400 hafi na 30. Sagezeho 430. Ibishyimbo twasanze ari 70,000 n'amafaranga 7,000. Mbo matora turyamaho? Hasi ndimba, reka nkubaze. Oya, ariko Iyo mibare yawe wiraka iri bungeze kuki? Ariko ntukihutire kurakara, dore tuba twaganiriye neza. Ndimba, ushobora kurambika ibyo hasi, ibyo bikoresho, ukaza tukabaza tugashingira ibishyimbo Nkabirambika mu imvura bitaka. itarongera kuza koko? Nkabirambika mu bitaka? None se waje kwirirwa ubiteruye, waruje ngo dufatanye gushingirira ibishyimbo ngo bigende bite? Ndimba, waje tukarangiza uyu murima, Mana tugataha, yanjye, tukajya no mu bindi. Mana yanjye, Mana yanjye! Ariko reka nkubwire, reka n'abantu bajye baduseka, reka bajye baduseka, abana badusekere. Ntabwo uba wumva unyumva, kandi mba nkugira inama. Reka nkubwire, Ndimba, Ugasanga inama zawe none ushaka ntazo nkeneye. Uba ushaka kusetsa Niba gusetsa wumva abana, utaje ukagusetsa kumfasha abantu ngo bose. dushingire Ariko ibishyimbo bive mu ndagufasha. nzira. Reka dukomeze Komeza urugendo rwawe, reka ujye gusarira dukomeze ku Kampinga. imibare, urumva? Reka dukomeze imibare. Matora twari tugeze, matora ntabwo twayiguze 80,000? Uribuka igihe nayikoreye kugira ngo tubone akamatora nk'abandi? Hanyuma imyenda yawe, ahubwo reka nkubwire, nushaka unyumve. Nyine iryo barurisha mibare rigamije iki? Ubu ntabwo bigeze mu 500,000? Ahubwo ubure kujya ushaka ngo ushake ukuntu uzajya wikorera n'amari yawe, iriya myenda uyizane uyishyire hafi yawe. Kugira ngo? Ejo nzaba nkubona numara guhinga niyo ngiyo, hanyuma ikazamo amadirishya mu kibuno, nzaba ndeba ko uzagira imyenda yawe bayikoreye bayijyanye. Uzi abajura bateye? Ariko agasaku. Uzi abajura bateye? Hasi Ndimba, noneho ndamenya Abaju nk'ubu koko. Umva, nta kumvuza, abajura barateye, abajura barateye ku buryo bariba neza, baragera mu nzu bagakukumba. Abantu biba, bakiba n'amakariso y'abagore nayo ntibayasiga, umva. Nese kuzajya wirirwa ugendana ibikoresho? Ntabwo nari mbizanye, ngo ntabwo nari mbigendanye. Kuko ntabwo nakwirirwa mbigenda. Hanyuma urabijyana Ahubwo he? nari mbikuzaniye ngo usigare ubireba, hanyuma kuko nanjye nari ngiye kugenda, tutabisiga muri Ujye heza kandi twavuganye ko ugiye kuza tugashingira ibi bishyimbo, tukarangira. Tugashingira ibishyimbo se? Tugashingira ibishyimbo, ntabwo nakubwiye ahantu njya? Ntabwo nakubwiye ko hari umuntu nshaka kujya kuvanaho ikiraka cy'ejo bundi? Ibyo bintu sinabikubwiye koko? Ako ndimba ku buryo Ntabwo utaza ngo twabivuganye dufatanye, nijoro. Dushingirire ibi bishyimbo, hanyuma ukomeze urugendo rwawe. Mwiriwe, Marigari. Papa Sava, mwiriwe. Muraho, muraho. Yewe, turaho. Mbona ushingirira imihembezo se, undi agacuruza takataka. Ah, yewe wa mugabo we. Nagira ngo nkubwire ngo noneho sinzi aho ndi buvurize. Umugabo wanjye ari mu ibarurishamibare, nayobeye icyo bigamije. Ngo bimeze bite se? Aje ahangaha. Mwiriwe, mwiriwe, Ndemba. Mwiriwe. Aho twari Papa dufitanye Sava. gahunda ngo araza kumfasha gushingira ibishyimbo. Araje ahangaha, tumaze nk'isaha mpagaze. Ati Ubwo iki? nanarangije niyo mba jyenyine. Ati iki se? Araza ati: "Marigari, turi igicucu." Ese Ndimba, ati: "Ndi igicucu, bimeze bite? Ese urimutse, bimeze bite? Habaye iki?" Ararangije ati: "Ibintu urimo ntibihuye." Akubise imibare ahangaha, ambwira ukuntu nta kintu ndi gukora, ukuntu uyu murima wose ngo uhagaze ngo 70,000, niba ngo ari na 7. Uri kumva? Ariko ni Ndababwiye: "Se bigamije iki?" Ati: "Abajura bateye." Abajura? Ariko Papa Ati Sava ujye nawe arabizi. urakuzana amare. Uyobewe ko abantu bamaze iminsi bataka Ati ujye abajura urakuzana amare y'imyenda bapfumura amazu yawe, abantu bagiye guhinga. ngushingirire. Papa Sava. Ati nibamara kwiba, ati igitenge kigatabuka mu kibuno, ati ntuzagire icyo ubaza. Ati jyewe iby'ingenzi, ati mbaye mbigendanye, ati Oya, ubwo ntabwo nayo n'akazi kawe. mbigendanye, nayo mbikuzaniye rega ngo mbishyire hafi yawe, ubu ubireba, nanjye njye kureba aho nzakora ikiraka. Dore Papa Ubwo Sava mugiye arabizi. kujya muzana urugo mu murima, muhinge mwicaranye. None abajura ko bateye? Nicyo gitekerezo ab'iwanjye Abajura ko bungutse. bateye? Abajura ufite miteremusi n'iki n'iki? Sindimba. Ngo iyo yewe yayiguze mu madolari, ngo yo none azajya anayiheka. Ni iyanyu se? Ni iyacu, ndabonye ayizana haciye iminsi, ambwira ati umuntu Ni iyacu da, ni iyacu, ni iyacu. Basigaye ahahara. Ni iyacu. Ndimba. Hmm? Yigirebe. Ni iyacu. Ako Ndimba, navuze ko akaradiyo kanjye nakabuze, ariwe wagatwaye. Kuki? Ni iyawe cyangwa nereke Marigarita ikime, hari ubwo nyisharuyeho ubusa. Birasa da, birasa, birasa. Nahasharuye se, nahasharuyeho. Bareba neza, Papa yabwiye ko yavuye naho ni ugusa. Birasa. Ubuse kubeshya ba mubyeyi? Reba aho hasharuye, hasharuyeho papa, aho ngaho. Ndi kuhabona. None se ibintu byanjye byose si Papa Sava nyine mereza? Abajura barataye, ugiye kujya wirwa ngo wimukane iki, ngo mugiye kujya muhingana ibikoresho? Urasabye abandi bajura, wiba iby'abandi. Ako kigo wabaye ute? Iyi radiyo mvuga ko nayibuze, ntabwo twari twiriwe dusangira hariya twumva uturirimbo? Ahubwo avuga uti: "Umujura narateye." Marigari, ngaho kwa kwanyura ubusa, mvuga ngo ndabaca amande, muri kuki? Ariko wararongowe, wa warwubatse ntusekwe.